harakabaho demokarasi buri tariki ya cumi na gatanu nzeri ni umunsi mpuzamahanga wahariwe demokarasi ikaze kuri uyu muyoboro jilesi mu bw'imyandiko ugiye kumviraho ibijyanye na demokarasi ndetse n'andi makuru atandukanye avugwa kuri iyi tariki ya cumi na gatanu nzeri umunsi wahariwe demokarasi ku isi yose uri kumwe nanjye jids jean daniel sindayigaya mbere yaho ariko banza kuari subscribe lyike sharna comment kugira ngo na, na demokarasi nandi makuru atandukanye bigere kuri buri wese ikaze rero uri kumwe nanjye jids jean daniel sindayigaya kuri iyi tariki ya cumi na gatanu nzeri ni umunsi mpuzamahanga wahariwe demokarasi umuryango w'abibumbye ni wahisemo iyi tariki ya cumi na gatanu nzeri kugira ngo ujye wizihirizwaho ibirebana na demokarasi mu guhitamo iyi tariki runiya bihuje no muri nzeri igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na karindwi ubwo hasohorwaga itangazo mpuzamahanga kuri demokarasi iryo tangazo ni ryo rikubiyemo amahame amamishingiro ya demokarasi rikanasobanura ibiranga guverinoma ishingiye kuri demokarasi n'imikorere y'iyo guverinoma umunsi mpuzamahanga wa demokarasi ni umwanya wo kongera gusuzuma ko demokarasi ahagaze hirya no hino ku isi burya demokarasi ngo ni inzira ikaba n'intego kandi uruhare rwuzuye n'inkunga y'umuryango mpuzamahanga inzego z'imiyoborere y'igihugu iza sosiyete sivile n'abantu ku giti cyabo bifasha gutuma intego ya demokarasi ibimpamo ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo ni uburenganzira bw'ibanze bwa muntu bukubiye mu ngingo ya cumi n'icyenda yitangaza mpuzamahanga ry'uburenganzira bwa muntu ryasohotse mu gihumbi magana cyenda ine n'umunani ariko ku isi yose leta zimwe na zimwe n'aba ari ku butegetsi ngo bashakisha uburyo bwose bwo kububurizamo ingingo ya cumi n'icyenda muri iryo tangazo mpuzamahanga ry'uburenganzira bwa muntu ivuga ko buri muntu wese aho ava akagera afite uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo nta kuniganwa ijambo bivuze ko afite uburenganzira bwo kudahungabanywa kubera ibitekerezo bye ndetse n'uburenganzira bwo gushaka kwakira no gukwirakwiza hatirengagijwe imipaka amakuru n'ibitekerezo by'uburyo ubwo ari bwo bwose bwo kuvuga demokarasi n'imwe mu ndangagaciro n'amahameremezo y'umuryango w'abibumbye itanga uburyo buboneye bwo kurengera no kubahiriza uko bikwiye yuburenganzira bwa muntu umuryango wabibumbye ntufite guverinoma nimwe ufataho icyitegererezo cyubutegetsi aho gushyigikira imiyoborere ishingiye kuri demokarasi nkimbumbe yindangagaciro n’amahame bigomba gukurikizwa kugira ngo habashe kubaho ubwitabire nyabwo habashe kubaho uburinganire umutekano niterambere ryabantu. umuryango w'abibumbye washyizeho ikigega cyo gushyigikira demokarasi hirya hir no hino ku isi nko guhera muri bibiri na karindwi iki kigega kimaze gufasha imishingo igera kuri magana inani mu bihugu birenga ijana na makumyabiri byo muri afurika mu karere k'a barabu muri aziya mu burayi bw'iburasirazuba no muri amerika y'amajyepfo asobanura demokarasi abrahamu rinkorone wabaye perezida wa cumi na gatandatu wa leta zunze ubumwe za amerika kuva mu gihumbi magana inani mirongo itandatu na rimwe kugeza yishwe mu gihumbi magana inani mirongo itandatu na gatanu yavuze ko demokarasi ari ubutegetsi bw'abaturage butangwa n'abaturage bugakorera abaturage mu rurimi rwaho muri leta zunze ubumwe za amerika rw'icyongereza yagize ati demokarasi isi the government of the people by the people and for the people mugifaransa tugenekereje bishatse kuvuga ngo le gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple iri hame rikerekana ko abaturage aribo bafite ububasha bwo kwihitiramo ababa bayobora banafite kandi ububasha bwo kubavanaho mu gihe badakoze ibyo baba babatoreye baba harakabaho akabaho demokarasi kuri itariki ya 15 nzeri 1 ibihugu bya australia leta zunze ubumwe za amerika n'ubwongereza byatangaje ko bishinze ihuriro rya gisirikare eucas risimbuye iri ya anziyusi iyo nyabutatu nshya yari igamije gufasha australia kurwanya ubwibonekize bw'ubushinwa mu karere k'amasanganiro y'inyanja y'abahinde n'iya pacifique ibizwi nka endo pacifique iki cyemezo cyahise ako kanya gikurikirwa n'uko ustaraliya yahise isese amasezerano yo muri bibiri na cumi na gatandatu yari yaragiranye n'ubufaransa ryo kugurayo amato cumi n'abiri yo munsi y'inyanja azwi nka sumare cyangwa saaboumarines isoko ryari ryarahawe uruganda rwa naval group rwo mu bufaransa iseswari ryayo masezerano bitabanje kumvikanwaho n'impande zombi byakuriye umwuka mubi mu mubano w'ubufaransa na Australia bigera n'aho ubufaransa buhamagaza aba ambasaderi babo i Washington muri leta zunze ubumwe za amerika ni Kambera muri Australia mu gihumbi magana cyenda mirongo itanu na kabiri kuri iyi tariki umuryango w'abibumbye weguriye eritereya igihugu cya etiyopiye nk'intara yacyo kuva icyo gihe eritereya yahagurukiye kubona ubwigenge bwayo ibinyuza mu ntambara yahereye ku ya mbere nzeri igihumbi magana cyenda mirongo itandatu na rimwe ibugeraho mu kwezi kwa gatanu igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na rimwe ubwo muri etiyopi havanwagaho ubutegetsi bwa generali megisitu hayiremariyamu haburitsweho n'inyeshyamba zari ziyobowe na meresize nawe ubwo bwigenge bwa eritreya bwemewe ku mugaragaro nyuma y'imyaka ibiri hari igihumbi magana cyenda mirongo cyenda na gatatu mu gihumbi magana cyenda mirongo ian ncenda kuri itariki wa ya cuma nzeri perezida nikita krucev yabaye umuyobozi wa mbere w'abasoviyete wakandagiye ku butaka bwa leta zunze ubumwe zaamerika nikita sergeyevic krucev yagiye ku butegetsi mu gihugu cyahozari cy'abasoviyete muri nzeri umgaayend ion5ugaau asimbuye josef sitaline wari wapfuye muri werurwe muri uwo mwaka krucev yagejeje mu umndin asimburwa na leonide boresinev mu gihumbi magana cyenda mirongo inani na gatatu kuri iyi tariki ya cumi na gatanu nzeri muri Isirayeli heguye menace m wari minisitiri w'intebe wa gatandatu w'icyo gihugu cyashinzwe mu gihumbi magana cyenda mirongo ine n'umunani akaba kandi ari nawe washinze ishyaka rikudi ni ishyaka ryavuyemo n'abandi ba minisitiri b'intebe bakomeye nka isaak shamire ariyeri sharoni na benyamini netanyahu ari nawe muri iki gihe uyobora guverinoma ya israel nka minisitiri w'intebe muri bibiri mkumyabiri kure yo itariki ya cumi na gatanu nzeri washington dsi muri leta zunze ubumwe za amerika hasinyiwe amasezerano yo gusubiza mu buryo umubano wa isirayeli na bahireni israel yahise iyongera kubana mu buryo bwa diplomasi n'ibihugu bibiri by'abarabo ari byo bahireni na leta ziyunze z'abarabo byagizwemo uruhare n'ubutegetsi bwa perezida wariho icyo gihe donald trump ayobora nyine igihugu c'igihangane ku isi cya leta zunze ubumwe z'amerika za mu yandi makuru tubabwire ko muri uganda ejo basezeye bwa nyuma kuri rebeka caputeguyeyi wamenyekanye mu gusiganwa intera ndende ya marato ahareka n'ibirometero mirongo ine na bibiri akaba yariciwe muri kenya atwikishijwe lisansi n'umukunzi we hari tariki ya gatanu muri uku kwezi kwa cyenda rebeka caputeguyeyi yashyinguwe muri disrict ya bwuko avukamo iherereye mu burasirazuba bw'icyo gihugu cya uganda caputeguye yabaye umugore wa gatatu ukina umukino wo gusiganwa ku maguru wishwe mu buryo bumeze kimwe mu myaka mike ishize umuryango we wavuze ko yari yaramenyesheje polisi yakenya ko ubuzima bwe buri mu kaga ariko ngo nta kigeze gikorwa cyo kumurinda mu ntumwa za kenya zari mu muhango wo kumushyingura hari minisitiri wa siporo kicumba makomenti wemeye ko habayeho uburangare mu birigo bya komore haravugura urupfu rw'umusirikare ahomeli abudu wasagariye perezida w'icyo gihugu azali asumani akamutera icyuma cyamukomerekeje mu mutwe hari ejobundi wa gatanu ubwo perezida asumani yari yitabiriye umuhango wo gushyingura uwari witabye imana guverinoma n'ubushinjacyaha aho muri komore bakavuga ko uwo musirikare yapfiriye muri kasho yari yafungiwemo wenyine akimara gufatwa ubu hatangirwa gukorwa nkete yo kumenya icyamwishe ikizwi gusa n'uko umurambo we babusanza ikizwi gusa nuko umurambo we bawusanze ugaramye aho yari afungiwe ukwa wenyine inda nkete ikomeje aho muri Comore ni iyo kumenya icyamuteye gusagarira umukuru w'igihugu no kumenya niba yari wenyine nta bandi bari babyihishe inyuma hagati aho perezida yasuma we ameze neza nyuma yo kuvanwa mu bitaro ku mugoroba uwo munsi wo ku wa gatanu nanone ariko ngo ntarajya habona kuko byatangajwe na minisitiri we mu by'ingufu Abubakar sayidi aniri mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru

rikadusoreze muri sudani ahavugwa inama idasanzwe ateranye muri iiwikendi nyuma gato gatoy'isubikwa ry'amatora ni amatora yari kuba abaye yambere muri icyo gihugu cyabonye ubwigenge muri ciyomoye kuri sudani yariateganijwe kuba mu kwezi kwa uyu mwaka none yimuweho imyaka ibiri ashyirwa muribbiri ibyaya matora bikaba bikubiye mu masezerano y'amahoro yomuri yarangije intambara y'imyaka itanu yashyamiranije perezida salvki na vsiperezidah eao yamahoro yiadisabeba muri ethiopiya akaba arashyizeho ubutegetsi bw'inzibacyuhaho muri sudani yepfo aho saruvakir yakomeje kuba perezida naho rieke mashal akomeza kuba visi perezida reka mpiniraha mashimira cyane nongera kubasaba gukora sbscribersha comment ngo bigere kuri benshi naho butaha mwarikumwe anye jds daniel sindayigaye harakabaho demokarasi